noneho ndikumva noneho umugongo urakundya noneho ndabihera heshe mvuye ku kazi naniwe rusi ibi noneho ndabihera yo nibagiye kugenda nta n'ibyombo byogeje se ndozi ibyombo muzi bihendeka ibihe nashakaga guteka mukanya shera yambwiye ko ashaka kurya kugira asubire ku kazi use ndatangira guteka na ryari ntozi isafuriya imwe yogeje kamera nkoresheje ingiye ibi byombo se ndabyoza byo byaje ukuntu mingana noneho simbivamo ndareba aha ngaho mbeshyize inyama ku ziko ndayakuye aka kazi kose ndi bushobore kugakora icyarimwe mbeshuhije si amahirwe ibi ngibi byari bihari ndarika mu kanya kambe nduhutse ndikumva umutwe undi akose ibintu nzabivamo kambe nduhutse yewe ndarushye buri hantu hose harandya ingingo zose ziri kundya yewe mbega ubuzima bwo kubaho umuntu nta mukozi afite umuntu buri kintu cyose ni njyewe guteka ni njyewe mvuye ku kazi naniwe kujya gutora abana ku ishuri kujya kujyana abana ku ishuri guteka buri kintu cyose gukora isuku koza ibyombo kumesa ngaho sheri ni pasi ntabwo ashobora kuyiterera ni ukumuterera ipasi buri kintu cyose ni njyewe si ibingibi nzabivamo ariko uyu munsi ngomba kwicarana nawe tukavugana nawe ukuntu agomba kunshakira umukozi tukabyemeranywa akanshakira umukozi wo kujya ukora aka kazi kose kuko ibi ntabwo nabivamo ntabwo nabishobora ariko ubundi ari he sheri uri kunyumva sheri yesi uri kunyumva ndagukeneye ihute ndagukeneye umutima wanjye ndikumva ntameze neza ihute ndagukeneye hari ikintu ushaka kukubwira ariko imiruho y'ino tuzayishobora dute kwiri iyi si niki kuri uyu mugore no kumuhamagara mbe umubwire akantu ndabizi ku rukundo rwose umuhamagara nari ndyamye buri banza urebe inzara zanjye dore nta kintu uri kwibwiriza nta kintu reba inzara zanjye ukuntu zimeze hakaba abagore b'ikigenge iziza umwana wari ukeneye ngo zimere gute reba ukuntu zimeze waba wabona njya muri saro n'umusini umwe kwikoresha inzara reba imisatsi ukuntu imeze kubera iki nta mwanya mbona mva ku kazi nkaza ngahitira mu gikoni buri kintu cyose nyegera umve nkubwire utubwizanye ukuri umve nta kintu uri kwibwira urabona wamurebye ubuzima urabizi ubuzima turimo ni ubuzima bugoye kuzinduka mu gitondo ngenda ngaruka ni ubuzima bugoye urushya ubuzima ukorera amafaranga menshi nayo nkorera amafaranga kubera icyo udashobora kubitekerezaho ntabwo nshaka no gusane uzajya nkora n'akazi ko mu rugo uzajya nkora bigende bite ndashaka umukozi kumbe ni ikibazo cy'umukozi wari ushaka kumbwira nicyo nshaka kukubwira ndashaka umukozi mu by'ukuri nari ngize ngo ni ibindi bintu ugiye kumbwira kuko abagore mugira menshi hari umwanya wo kujya kuri telefoni ntawe ngira ndashaka umukozi si byose aba bagore bose none sinigize mbyanga abakozi barabuze mama abakozi barabuze ntukundira ahubwo nta mwanya ibyo ubona ngo ntujye umpa umwanya oya aba bagore bose bahangaha b'inshuti zawe reba ba mama kado mama prince ba mama gihozo none se abo bose wabuze umuntu n'umwe wakurangira umukozi kweri ko abandi bose bafite iyi nzu niyo yabuze umukozi kweri bariya abagore bagira amashyari sinabiteza mbabwira ngo ndashaka umukozi nta mukozi bagira nta mukozi bigeze banakoresha habe n'iwabo nta mukozi bagira njye kubabwira ngo ndashaka umukozi ahubwo hari undi mumama umwe w'inshuti yanjye uwo mumama kandi ashobora kumfasha ninde se ahubwo nanjye nzashaka uburyo navugana ashobora kumfasha uwo mumama kuko njyewe ibi bintu bira no no reka mukurangire no kuko iyo umuntu avuye urazi wa mumama duturanye w'inshuti yanjye ukunda kuza kunsuhuza hano mvuye ku kazi ntabwo umuzi wa mumama gutya mwiza wirabura w'imisatsi y'amarende ndamuzi yitwa mama hapi yumva ko umuzi ndamuzi wa mudamu wirabura muremure uriya yarambwiye ati burije atuze umuntu njye wanzaniye umukozi
nawe namukubwira akagushakira umukozi oyo uriya wo ndamuzi nanjye ubwanye namusha kuko umugabo wiwe umugabo we numuneiba waho nkorera umukozi uzakazi kose oyo reka twi reka nibizaba nangombwa ko tubisengera kuko ngiye sigaye mbona kabisa gusengera none ku kibazo cyabaye none se ndurimo si sanze wari ugiye kurira hanga wabuze icyo ukora ahubwo se watetse watetse ndashonje natetse imboga gusa nizo natetse utangara watetse imboga gusa natetse imboga zonyine gusa narindushye ariko nyine nana nindu ngo shira muri shira shira mwijwirirerire kubera iki kandi shira oyareka numbone uwari ni mama ni mama mama happy ni mama happy Mama happy. Muraho neza mama gogo. Umvite se mama happy we, umeze gute wowe? Meze neza n'ukuri. Naringutekereje. Yego sha, nicyo ngukundira byibuze nawo bawantekereje. Sha, warambwiye ko ufite ikibazo cy'umukozi n'ukuri. Bivuge na Sheri turi kumwe na Sheri turi kumwe abyumve abyumve kureka amagambo menshi reka amagambo mbese banzo cyose tumuve ni cyo kibazo ga twavuga zana nicyo nshaka kuvuga umukozi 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 cyo kibazo rena nakubwiye ariko mama gogo ko no nugukenera umukozi gusaba no ndarushye ndarushye abagore mugira menshi impeza mvuga ni nawe ntubasha kumubwira neza reka tubanze twumve ko yamubonye umwana bari banzaniye basanga narabonye uwundi uwo mwana kabisa ndabona yashobora akazi pe haleluya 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 kabanyamagambo kabanyamagambo imana ishimwe kabanyamagambo mubaza uwo mwana nimba ari serious ndabona ari umwana washobora akazi haleluya se kandi nayije gute mu bakozi mama pe ni umuntu mwiza ntago yampitiramo nawe oya no mwana mwiza azi kureba kure ntago yampe wasanga ari akajura akagenda hano mu mugi mama pe ntago umuzi Mama wabanye umukozi afite afite umukozi ugira umucu gice None se uriya mukozi sumushi ntiyavuye bukavu Bari yuzi kuntu banze guteka inyama n'ubugari bitu Bari andabiyemera ariko se uwo nguwo nawe niyavuye Aho yabavuye hose apa kuba ari mama happy Azi kabagore ndabaza cyane umwana mwiza none nimbuki mukeneye mukozi Yo watinza ahubwo mbwira uramuhereza uyu munsi mbwira ahubwo gira vuba Umve mpeza hano mvugana n'uwo mudamu Niwa mudamu tuya haruguru y'umufatira moto ngo yo ntumva sheri ngo agiye kumufatira moto banza umuvugishe umve nawe uko ari kuvuga Umve mama happy Waruvuze kubonye umukozi? Mbonye umukozi mwiza cyane uza kazi pe. Urabona ari umwana ufite isuku. Ni umwana mwiza no afite isuku iramugaragaraho gose. Arabe atameze nk'ababana bazabaza arabajura. Bakitwaza ngo nabakoze. Ni umwana mwiza ahubwo nyine n'ubukene bwamufashe yaranize azi ibintu byose n'ubukene nyine. Oya wewe fata moto njewe ndayishura. Reka mufatire fata moto kuko hano mu rugi wacu rugo rwari rugeze kure n'ubu uzi ko mvuye mu kazi ngasanga uyu mugore no guteka byamunaniye. Mama gogo gose yari yambwiye ko arushe. Okay, sawa tega moto reka tureke ibindi turabivuga umukozi ageze hano. Biromotara muzi rekera. Mama imane guha umugisha seri wemeye wemeye. Nari narabyanze se. Deka akoma kuri bintu muba mu. Yo! Ni cyo ukundira rero. Abagore mugira menshi, abagore mugira menshi. Nari mfite ubwoba kutakwemera ko ngira umukozi. None se ngiye ndakwanga sheri. Ndakwanga ngiye. Nani bibaze gukunda utagira bivugaho nta nubwo wabitekereza. None se ngiye ndanamiza mu muhanda. Yabona ginzara zange zisa gutya we ntiwangiriraga impuhwe. Mama happy, kimisi baye myinshi. Kumisi mbaye myinshi atari kumbwira ibyo wamukoze aho aracyaje kumana natangiye kumva naruhutse mu mutwe numva meze neza ngiye kuruhuka njya mbona no kunya no kwitemberera nkigira no mu bitaramo kumana yo mama happy bimeze bite yewe reka mu telefone numve da mu telefone numve yewe abyibukara aracyabyibuka ntangiye kugira ubwoba yo sumungu
aramutsataje nabigenza gute kibazo kigiye kumbana kinini cyane ndumva natangiye kugira ubwoba iminsi ibiri yose irashize taraza uyu mukozi ubu ni ibiki Sheri? Yes? Hari umuntu urimo gukomanga ariko akubwira umuntu urimo gukomanga. Ariko abantu basore bararirimba. Yoo, se onindi. Reba reba umuntu urimo gukomanga. Ariko Ariko abantu basore bararirimba kuri. Abantu bararirimba umuntu urimo gukomanga. Karibu. Karibuni. Uraho. Yego. Mm. Mama happy ari hano. Mm. Nze mbashe be nani nkene yakazi. Eh, noma mama happy yohereje? Yego. Oh, sawa ni karibu. Ni karibu. Ndaje. Ni karibu. Karibu. Mm, karibu dokira gatebe. Ngufashe ku gakapu kawe nkagufasha yewe umeze gute suraho neza ndaho neza eh twari twavuganye na mama happy ambwira ko nyine ashobora kumbonera umukozi ni wowe yabayohereje yego ni njyewe mama happy atumye uyu munsi Sasa navuye mu cyaro nje gushaka akazi. Sasa n'umuntu wari uziranye na mama wanjye kuva mu cyaro. Sasa niyo mpamvu yabantumyeho. Ubu njye nkeneye akazi muri aka kanya. Nimba hari akazi mwampereza nta kibazo. Biramfasha cyane kandi nzi akazi neza. Ndazi guteka no gufura no kwita ku bana. Sheri hari kindi urenzaho umukozi twamubonye ntukizera abantu bose ariko uratanyibwira witwa nde nitwa Josiane Murekatete witwa Josiane Murekatete wewe uzi guteka wewe yego nzi guteka cyane ninjye watekeraga barumuna banjye oya ntugira ngo nibyaga nibyo guteka iwanyu biriya guteka by'ibijumba n'ibishyimbo mugashyira hejuru hano no gukaranga mama urabizi uzi gukaranga kuvanga igitunguru inyanya kuvanga sauce tomate kuvanga ibintu byose byo mu kizungu ndabizi neza cyane cyane kabisa abana banje batazarwa n'izoka zo mu nda oya mfite isuku nyinshi cyane mama wanjye urumva nawe muri babajura babandi bajya baza bitwaje udukapu ngo nabakozi kumbe bashika bakiba abantu bose ni ukuri hoya kabisa ariko ubire ku muntu abaje bibaza ariko kandi bagore abagore muzi kwizera ibintu bitabaho umwana usagukira abona yawe umujuru ntago yawe umujuru uyu mwana ntago wabaye wawe ute ugasa ajya garagara ku isura ntukajye ukabye uyu mwana usagukira umwana usagukira abo umujuru ubu ni ubukene ubundi umwana usagukira akora akazi ko mu rugo uyu mwana nukurikirana uzasanga ari n'ubukene wewe rekanye ko buja wewe unyumve ndiye narize nagiye no ku ishuri eh uzino kwandika eh narize nuko gusa nabuze school fees yo kugenda muri university ariko ko ari ubushobozi n'ubu mwana mwiza n'ubu mwana mwiza n'amashuri nzakwishyura na menerval n'ubu mwana mwiza ntiwumva icyo ngukundira nzakugerageza imyaka ibiri ukora neza ntabwo uri umukozi mwiza uri umwana w'umutima nzakwishyura mwiza n'ukuri kabisa nzabakorera akazi muzamenya ko muzabyibonera oya imana imana ishe akosherwe ariko mama uru rugo wageze muri kubwire mama wisange ariko uzi ibyo ugomba gukora ngaho banga amashyiga y'ikizungu uzi kuyatekeramo ako nta kibazo nzamwerekera nzamwe buri kintu cyose nzamwigisha ubundi mbere ya byose nzamwigisha umushahara umwe na gute wifuzaga guhemba
tumenye nimba byakunda njyewe numva gakabisa urumva nyine nkeneye gufasha abantu biwacu mu cyaro kandi nyine nabarumuna banje nkeneye kubigisha mumfashije mukangirira tuzareba mukwire bitewe nuko azaba agenda bimenya gukebwa cyane yamara ibihumbi 15 byo nyine nokuri naga ari menshi oye no ukora neza ugakiranuka kandi ukaba umwana w'umutima nzajya ngo nkuregerezaho na nta icyo cyo ntukigire mu cyo cy'amafaranga nta kibazo murakoze cyane kandi tuzakujyana no kwiga ko yararusanzwe uniga mu mirimo irimo agomba gukora hano birashoboka yuko atekereza yewe rero kankubwire ari amashyiguzi uzamenya ko yatekeraho njye kuyakorera kure ko bimeze ikindi nkunda salade n'ifiriti reka rero nkubwire Josia ubu rero tugiye kumvikana ntugire ikibazo washyitse kandi nzagufata nk'umwana wanjye ntabwo nzagufata nk'umukozi wo mu rugo wowe uzanyubahe unyubahire umugabo ukunda abana banjye buri kintu cyose ugikore nk'aho uri kumwe na mama wawe si byo ngiye kukubwira rero akazi uzajya ukora mu gitondo 12 uzabe uba wamaze kubyuka wakoze isuku yose yo mu nzu abana babonye breakfast numara nibamara kubona breakfast nanye uze utubyutse tuze ku meza dufate breakfast abana gatuzajya tubijyanira ku ishuri nta kibazo uzajya ubategura gatuzajya tubijyanira ku ishuri tujye ku kazi nituva ku kazi tujye dusanga lunch ku meza iteguye watetse tujye dutegura ameza nk'amasahani byibuze 8 indyo zitandukanye ntabwo turye indyo ugomba gutegura ifite abana banjye bakunda ifiriti n'udusalade nanjye ganda dukunda narabikubwiye ugomba gutegura udusalade udufiriti umuceri uzi guteka umuceri w'ipirawo mukuru nyizere kabisa umuceri w'ipirawo nkunda na gatoki yego ikindi nkunda ikintu nkunda cyane inyama zumutse zitarimo ibintu by'amasupu amasosi nzakubwira amasosi yo gukora yo kunywa yabugenewe apana ya masosi yo mu biryo harandi masosi meza nzabikwigisha byose buke buke ibintu byose nzabikwereka aho ntugira ikibazo imirimo yose upfa kuba uzajya ugerageza yego uzajya ugerageza nanjye nzajya ngufasha gufurafa gukoropasa kose urahera ku biryo gusa ibiryo nibyo gabyingenzi cyane gufura dufite imashini tuzamwereka imashini yo gufura azajya shyiramo imyenda ari no gukora akazi azajya gukuramo imyenda asanga byikoze urashaka ngo izamurye intoki azajya furisha intoki intoki hoya ntaga ya furisha intoki kandi dufite imashini sheri none si isi imashini aga nawe ni umuntu isi imashini imana nawe ni umuntu ntabwo uyu nguye ari imashini ni umuntu tuzamwereka ukuntu yakoresha imashini ikibazo ntabwo nawe kandamiza umwana usagutya uyu nguye rega ntabwo aje gukora akazi ko mu rugo kubera ko